Ikiruta. Umva mubwira umukobwa. Wanyita utanyita bajya n'umurangi. Ndashaka mubwire icyo wabonye ubusa. Ari mufite umwungije. N'utwo tufite. Umva nkubwire Ruta. Nta mafaranga yanjye ngomba kuguha, nta kintu na kimwe mfite kuguha wowe. Nta kintu ngomba. Ukora icyo ushaka. Agukipe nayo ukina n'urayisha. Umva mubwire. Turiya tuvuye ngo guhaye. Kaya mubonjo sha. Siti zindi wambaye ubusa. Amabuna agaragara. Amatako yose hanze. Ibikore bya Frambi. Nabizabicika. Rutambara ndakwinginze ntuwikire hanze, ndaguha icyo ushaka cyose ariko ntuwikire hanze ndakwinginze. Mbwira aho mbikorera byose kuri nimero cyangwa kuri banki iyo ari yo yose mbikore ariko ntukire hanze. Ugomba kuba 25,000,000 kandi ukomeza kuri konti yanjye nawe. Nyoherereza konti yawe basi ngira icyo mbikoraho. Nta kibazo rwose. Reka ngerageze. Umva nkubwire. Ngiye ko nezora amasaha abiri ntugera kubona telefone yawe uza gusanga ku mbuga nkoranyambaga rwose. Oya mbabarira ndakwinginze, ndabikora. Kuri vuba rwose. Ugina neza bw'inkware bwayigunze ijosi. Akundira reka nkubaze, uratekereza cyane gutekereza nk'ubu ngubu kunsenyera ni iki kintu bikunguye? Ubusurare ukabona inda ntwite uzabasha kuyirera wowe? Nta soni. Wabanje gutekereza ku bintu wakoze cyangwa wahubaguritse wari ufite uwagutumye na misi uriho? Ugeze kwa Nkusi uraziri ifiriti urabyimbye. Hari ibyo wahashye? Ubu nibwo wibutse noneho ko ufite agaciro. Nta gaciro ufite, nta naho kuzigera ugera mu maso yanjye wowe. Ndakumenyesha ko umwana utwite ari uwanjye. Ndaye ndakwiyamye nongere mbisubire mu ndakwiyamye. Ubwo wari uzi ko uzatwika umwana. Ubwo nicyo kintu witwaje ujya kunsenyera rero. None wari uzi ko uzamutwita ngaceceka. Ukamubyarira kwa Nkusi akamwitirira. Ubu si wundi wageze ngo ndi proud yuko uzitwa papa w'umwana wanjye wowe. Urareba ukabona njye naba proud yo kuba umugore wawe. Nawe ubwawe bayitabayeho ntabwo wibeshejeho ngo nugire gutunga nasoni. Ariko abakobwa b'ikigihe mukunda ibintu. Ega kobwa. Tume ngutuka udatuma nkuba. Kuko natuye muri apartment nafite imodoka urumva yuko nta kintu mfite. Wabyumvise kandi bafite icyo bakoresha. Ariko mfite ubushobozi bwo gutunga uwo mwana. Ubu se kutatekereza ko nta n'ubwenge ugira. Iyo ndeka nkigumira mu rugo rwanjye kwa Nkusi, umwana wanjye kuzavuka neza, umwana wanjye akiga heza, akabaho neza. None reba uranturungije. Agakura atazi ko ndise. Kuba se bizamumarira iki? Urabona bizamarira icyo umwana wanjye kuba witwa papa we? Ariko wowe ari umuntu ugize kubera ko nananiwe gutunga uwo mwana. Nawe ubwawe ntiwitunze uzatunga umwana wanjye. Maze utugabo tw'amafuti kubera nta kenge nta nubwo utekereza kurutekereza amacuri. Ubu watekereje ku buzima bw'ejo hazaza bw'uyu mwana cyangwa jewe akagabo k'amafuti. Uri akagabo k'amafuti bigusubiriremo. Gusura ukabona urumva bushitse. N'uwo mwana uzabyara niko uzamubwira. Ndakwiyamye mvira mu ndakwiyamye. Nibyo yigira. Agomba kumbyara umwana ufite amaso nk'ariya ye kandi akaza ari inzobe. Kaboy. Yoyo. Bite mwana kumbura uri kwibugije nk'umuntu ufite ibibazo bya. Ciao, imibare y'udufaranga duke umuntu afite abari mu. Ariko amafaranga yaburiye Amafaranga yaburiye ko amafaranga ari. Kusi uvuga amafaranga yaburiye uri ko gutanga akazi cyane. Ntabwo ijya ku muntu sha. Umva rero nkubwire igihe utambitse inyani. Ndashaka guha akazi. Urutare rwakora. Ni ryari wanzaniye akazi kakananira? Ndashaka akazi kuri wenyine. Nta wundi muntu ushaka. Ibyo ntabwo ari ikibazo. Uraranye n'ingo umupolisi, igihe umupolisi ngo bita ngo ni uri Nkusi. Nkusi? Nkusi. Nkusi wo ngo. Wowe ujye umupolisi? Eh wo nguwo. Nimba arimo amafaranga ari kumukima mbwira vuba vuba mbiranye. Oya ntabwo ushaka Nkusi yewe. Hari umukobwa ubayo igikobwa kibyibushye gisigaye kibayo. Icyo dufitanye imbizi byatari. Ndashaka ukoresha tekinike zawe. Uri kunyumva? Ukishimutire. Uzagenda ukinyweza ahantu ugiye umpamagara kwa cyagejeje. Ntawe uri murakubonye. Ngubu ari we hari icumbi ry'abakobwa umwe asohoka undi ajya musoko. Byamusige n'ibindi ndashaka igikobwa ngiye. Dufitanye tije zatari. Kumufata gusa nkamukwereka. Kumufatira ukajyana ahantu mu kazu. Wamara kugifungira wagize wakitari gukoma wagipfutse no mu rugo. Njye uzahamagara nzabyikora. Ibyo biroroshye cyane. Urabizi se. Agaruka umwica. Oya ntago ntose si ukumufata ngo wowe nkamukuza. Uracangaye rero. Eh? Uracangaye. Amafaranga se? Amafaranga nyine. Amafaranga kumaze iminsi ufite amafaranga. Urabigendera kujya kumaze. Urame eshatu. Eshatu gushimuta umuntu. Gushimuta muto nyine. None se uri bumwica. Ako siko kujya kumushimuta mu nzu y'umupolisi wowe. Umupolisi uzacunga yagiye ku kazi. Bose ntabwo uri maneko ntabwo ushobora kuneka umuntu agiye. Nose ubwo wowe uri uramangara. Ndakubita kamiliyoni mani. Oya. Rero va kubwira. Dudupfuza. Ngaho njye andi makeya nkura akazi. Urabizi ko ndajya nkunda kugora. Reba ubushomeri ufite ndi kukwitira ka cyamiliyoni ukacyana. Gufata umuntu uziko yira namwifatira nuko njye nta mbunda afite. Hari mwe murazifite. Miliyoni yirya kangahe wowe? Kubizi ko ndya amafaranga. Amara ubusa mutaburira mugabo. Kubizi ko ndya amafaranga nk'umuswaro wa miliyoni yirya iminsi ingana. Ndakongeraho desabaza. Yesu yabyiye miliyoni cyane kuri konti. Wayemesha ntarivumbura. Ntayemeye nose urivura. Nuko niyo ngoma. Nuko niyo ngoma. Wowe ndaguhamagara. Nimero zawe ziri kuri telefone. Ndazifite. Iza mobile money ndazifite. Wowe ndaguhamagara. Ni ukugifata ukubita amafoto wagifotora aho wakicaje. Urumva nukuri byose kandi uzagikora ugiye gufotora. Unyereza amafoto gusa. Akanyenyeri. Nabumvaga ibyo bavugaga byose. Nabumvaga umva barumbwiza ukuri. Ni Nkusi muri kugambana. Niyo mushaka gushinga. Rero aho bigeze umuginga tugomba kumufunga. Nta yindi solution kuko aho bigeze aratunaniye pe. Ni ukumufata agafungwa. Rutambi yigize iki? Ubundi atunaniza iki? Ni ukubona tumworohera akagira ngo nta bushobozi dufite. Afande, hano turimo kuvuga ku muntu tudafitiye ibihano. Umuntu twabuze dokima ziwe. Zibura gute? Ahubwo ndibuze. Dokima tugomba kuzibaza Valens. Kuki ndi kumuhamagara namba yiwe ntikemwe ikubeye. Uzigena here muhamagara. Ntabyo nzi pe. Nanjye sinzi ukuntu zabuze. Namuhamagaye ntabwo nanjye arimo kunyitaba kuva ejo kandi. Rero turabimubaza nazi. Ibyo rero nacyo ni ikibazo Valens tugomba kumenya. Kuko nimba atitaba ntabwo twamenya ikigisho nyuma. Nta kuntu wambwira ngo ziriya mpapuro zabura gute se? Afande rwose ntabwo njyewe namenya ukuntu byagenze. Dokima zarabuze. Ariko ubwo nyine tugomba kuzana uko byagenda kose. Ya niyo mpamvu mubwira Valens nawe agomba kubibaza. Sinumva impamvu atitaba telefone ari y'akazi. Ariko nakomeje kumva umuntu ukorora. Sinabwo uzi ko mfite umukozi. Umukozi wanjye. Umukozi wawe wasohotse mu kanya agiye kugura ibintu. Si umutumira? Ni umukozi. Umukozi agiye mu kanya ndeba. Ryarisi. Urugendo rwiza. Iyo ruriya ni turakora. Barubwiza uko mubwira icyo nikora. Mbabarira. Ni Nkusi muri kugambanira nanjye shyiraho. Ushyire isi icyo ushaka. Uye mumbwire numvishira ijya nanjye nayishimiye mumbwire. Ese nubwe kari Nkusi. Sha wambwiye. Ni Nkusi. Mumbwire rega nanjye ndashaka gushyiraho. Ndashyiraho niba ari Nkusi mushaka gushima. Urashyira ngahe? Ndashyiraho 200. Niba ari Nkusi ariko tumufate. Ariko mva nganyumve. Urabura kubabazwa n'umugore watwaye umugabo wawe wihabara, umugabo wawe asigaye ashyira kwiberamo amwonsa, urumva? Wasimbuye wowe mu gitanda cyawe uri ugaramyemo wagaramitse hariya. Nkusi yazanye undi mugore. Baba nabyize uzi cyane ariho. None se mumbwire nkore iki gihe habara turi kuzeho. Ndasheta 700 noneho ndayimba. Urashyiraho. Ndayashyiraho 700. Ariko iryo shyano turifata. Ndarishyira. 700 bashyiraho. Niryo habara ribi wawe. Yego. Afite umwana w'umukobwa wumva wanyweye amata, wanyweye inshyushyu ariko umva utogota, urumva waka. Ariko Nkusi apfana iki no kuzerera mu rugo? Si ububoga arese abagore yabaga. Ora uramangamanga ngo urashaka kuvuga Nkusi umwana kibazo mufitanye. Wakavuga icyo gihabara cyo yinjije. Nanjye mfite nyina kibazo bitije cyataye. Ahubwo se ko muri gutinda mwarese tukabishyira mu bikorwa. Wowe wagendesha gake baje bamakazi kugira ngo n'amafaranga akemura ibibazo dufite. Ibibazo ufite wowe nande se kandi? Ubundi dire bari ibibazo ufitanye nawe. Hakuye nawe yarasaze. Wakwitonze se n'umwitiye umwana. Naho ndi gushaka uburyo. Ariko rero wabigize indirimbo abigize sai ngenda gutwitira. Ubu rero uraje neze na Rutanga. Gutwitira se wantereye inda. Ni wite ku magambo y'icyo umugabo yamwirukanisha. Umva rero muraje dukomeze dutwa turimo mumvire mu buzima. Ibyawe nawe nawe mwahorese imazi none mwacometse we ndikora byumva. Ubundi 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 umugore tekwe. Nikuzimu no mwijuru bazabimenya ko nta bwenge ugira. Akazi nagwa uratari cyane gutya. Wowe nakubwiye ko ndi tayari. Usubye ko n'umugore ari kunyita umugore ngenda umugore wawe. Bimwe bishwanda mbese watuje ubu. Ese bari kunyita umugore ngenda umugore wawe. Ni muje muri dizo mafia by'amatiku buraga. Nyine ni mureke dukore igikorwa cyo gufata. Icyo dushaka mu gufata nta Nkusi ntacyo dushaka. Ejo bundi azagenda kuri polisi ajya kuvuga ngo kuzazana amagambo. Abagore nubaze reba ubwo rero muranyanjamye. Ubwo se nawe se wacetse utangiye kubivanga ibyo gufuha. Ubwo kumfasha iki? Umva nkubwire wivanga ibyo gufuha ikibazo cya Nkusi nacyo dufitanye na Nkusi. Ikibazo giye mfite nyiri umugore ubayo wagusimbuye ari wakabaye kufite. Nyine nanjye iyo ndaya niyo nshaka ko bisohoka tukayiruka. Umusore mwihorere mwibya Nkusi mwihorere. Ubundi wowe iyo ndaya Nkusi muri gufite. Ibyanjye uba wigendera ate? Ikibazo nakikubwiye nibusiga hano mu gitondo. None se ubwo twanziye. Wowe araduha amafaranga. Wowe zano zifite. Ibyo amafaranga urye muri bwishyura neza. Njye nanjye ibyanjye gahunda ariyo ngiyo. Wowe mu gitondo ushyiremo kuraje. Mbabarira. Utane mu gitondo yewe. Wowe ntugire ikibazo. Ntubizi se. Ntarebe umwana wawe. Bro wowe kusakuze amagambo ngo ari kuvuga ari he? Utari kuyohereza kuri telefone. Icyo ushoboye no kuvuga ngo ndatwite urarwite. Nta soni. Ubu se kuki utanavuga ngo nayashyireho nyine? Yashyireho nyine. Wowe uzaba se w'umwana wakoze muri Rutambi yaraje kukwemerera se nabyumvise. None se ubundi tuza nyine uwo mugore ushaka kumuryaho kuko yapfuye yose nyine bikoreze ugurukunishiza 700. Gitondo nyine ndaguhamagara nawe uzi kubita iryo shyano. Ahubwo wowe ukwiye no kumva kwari yagutambi. Nose nyine ngize ngo ari ikibazo. Ariko none bizakoraho kutari akagabo k'amafuti. Nuko nyine ari ukubura uko ngira, nuko nyine ifite ibibazo muri no minsi, ariko ubundi we ntabwo wambera umugabo. Nzamuba. Ntabwo uzambera umugabo, gusa nyine mfite ibibazo ariko ubu nkubise nk'ijana aho ngaho yo guhaha nta kintu ndi. Nkubise nk'ijana aho ngaho ariko ntukajya ugenda uneza abantu ngo ndi umugore wawe ngo ndagutwite, ibyo ntabwo ari ibintu byo kugenda wigamba. Ndabyigamba rega ntituwe n'umugore mwiza. Mpereza amafaranga nigende. Mfite umugore mwiza agomba kugenda mvuga ko anwitiye. Wankuye mu rugo rwanjye urandendagiza none ugomba kubyara umwana uzamusiga. We wongereje kuyigiraho gato iki cyuma natangiye kunyuzaho uri kunyumva ugiye gukora ibyo ndi kukubwira kandi njye sinkunda stress reka tugende bibaye icyo ugira ngo urafukeneka leta ngo habe n'uwanjye. Where. Ko nsanze icyumba cyanjye gifunguye, Sonia ari he?